Bite muvandi, ko wicaye wenyine se ku muhanda, wabaye iki? Muvandi, ntabwo wabimenya pe, ibintu biba byagoranye. Ese Eri, buriya wanyemerera nkakwibariza akabazo? Ese bitwaye iki? Nta kibazo, buriya njyewe ubishatse wambaza, ubu ndahari. Eri, kubera iki buri gihe uhora wigunze, ukumva wahora uri wenyine, ubiterwa n'iki? Muvandi, urabona ibintu bituma njyewe nkunda kuba ndi njyenyine ntabwo wapfa kubimenya kubera ko nabibwiwe na teacher. None se Eri, teacher wawe yakubwiye ngo iki? Teacher yambwiye ko ubwenge buva mu kabuno. Ngo kubera ko iyo umuntu yicaye hasi agatekereza, ubwenge buva mu kabuno bukazamuka bukajya mu bwonko. Ubwo rero igisigaye aho ngaho nta kibazo na kimwe kiba cyakunanira kugisubiza.